Nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze, ndabashuje abantu bose mukanze muri iyi videwo, nongeye kubasabira umugisha ku Mana. Mbese mumeze neza? Abantu bari kwiga, bari gukora, bari kwitoza. Ok, ibyo birumvikana. Mbese nawe uhagaze he muri ibyo bitatu mvuze? Icyo uri gukora muri ibyo ni ikihe? Niba ari icyo, ari ntacyo, iki ni igihe cyo guhitamo, kandi iki ni cyo gihe cyo gukora kimwe muri ibyo bintu bitatu mvuze. Ariko se, ariko isi ikwiruka isi, ariko si ukwiruka gusa. Yes, ni ukumenya icyo wirukaho. Ntiwakwemera ko umwaka urangira utazi ikintu gishya. Yego, birumvikana. Mbese umwaka wagusiga nta kintu gishya ufite mu buzima bwawe? Ntiwakwemera ko iminsi yawe ishira utazi icyo urimo kubaka. Buri munsi wiga ikintu gito, buri cyumweru wongera ikintu gishya. Yego, ibyo bintu birashoboka. Yego, bizatuma ukanguka mu bitekerezo buri munsi nuharanira gukora ikintu gishyashya. None se mbwira inshuti zawe ufite, mbwira abo mugendana, nkubwire ukomeza. Yes, ntabwo waba ugendana n'abajura ngo nawe ubure kuba umujura. Ibyo birumvikana. Buri cyumweru wongera ikintu gishya, iyo niyo nama. Buri kwezi reba niba hari aho wateye imbere. Yes, reba ingengo y'imari yawe, urebe ko ahagaze. Ibyo bintu ni ukuri. Mbese wowe urabitekerezaho ute? Twagiye. Niba ari ubwa mbere wisanze kuri iyi YouTube ya Update 150, egeza hafi amatwi nkwibira ibanga. Waba ubona abandi bameze neza utazi ibanga, ukabona umuntu mwari muziranye ukuntu yarahindutse. So dore ibanga hano, turakomeza. Murakaza neza kuri ere Update 250. Hari ibintu byinshi bihinduka buri munsi. Ikoranabuhanga ririhuta, uburyo bwo kubaho burahinduka, abantu barahinduka. Ariko ikibazo ni iki: ese natwe turi guhinduka mu buryo bwubaka ubuzima bwacu? Ese ejo hanjye hameze gute? Icyo ni ikibazo cyose umuntu wese yakwibaza. Ibyo bintu uramutse utabitekereza, wakisuzuma ukareba niba udafite ikibazo. Kuba maso ntabwo ari uguhorana ubwoba. Kuba maso ni ukumenya icyo ushaka, si uguhora usinziriye. Birumvikana. Kugeraho, guhitamo neza abo ugendana no gukoresha igihe neza. Uyu munsi amakuru ni menshi, ariko si yose atugirira akamaro. Yego, ku mbuga nkoranyambaga haba hari ibintu byinshi: hari ibitatugirira umumaro, hari n'ibidusenya, hari n'ibitwubaka. Ni ngombwa kwiga guhitamo icyubaka. Byumve neza ko ibintu byubaka abantu benshi bataba babishaka, kuko usanga bashaka ibintu bibanezeza, bibasetsa, ariko nyamara bamara kuva muri uwo mwanya bari barimo, ubuzima bugakomeza gusharira. Dore fondasiyo, dore ibintu byagufasha kandi bikakugirira umumaro. Abantu benshi bifuza ubuzima bwiza, ariko impinduka zitangira ku bintu bito. Yes, impinduka zitangira ku bintu bito. Umuntu ajya kugura moto yarahereye ku igare. So hari n'ababanza kuri moto, yego nibyo, ariko twebwe mu buzima bugoye bwa buri munsi, kubahiriza igihe, kuvuga ukuri, gukora ibyo uvuze, kubaha abandi, ibyo bintu bito nibyo byubaka umuntu ukomeye, haba mu tuntu duto, mu mivugire. So ubuzima bugakomeza bukagenda neza. Ndagira ngo nkubwire ko ntawe Imana yaremeye kubaho nabi. Umuntu abaho nabi ari we wabyigeneye. Yego, ntabwo twubaka ejo twenyine, dukenera gukorana. Kumva ibitekerezo by'abandi no gufashanya. Isi ihinduka vuba, ariko abantu bafite umutima mwiza n'imico myiza bahora bagira agaciro. Yego, nubwo muri rubanda hamwe na hamwe batagira agaciro, ariko uzubaka icyizere mu bantu, ku buryo umuntu wese uzakubona azakugirira icyizere, ku buryo umuntu azifuza kukugira uwa mbere mu buzima bwe bitewe n'imico myiza, ndetse akaba atagukekeraho ibindi bintu bibi. Yego, kuba umuntu mwiza urizerwa. Uyu munsi ntusabe kuba undi muntu, tangira kuba version nziza yawe. Wiga ikintu gishya, kora ikintu cyiza, ejo uzishimira uwo munsi watangiye guhinduka. Yego, nibyo. Murakoze abantu twabanye muri iyi videwo gukurikira Area Update 250. Uru ni urugendo rwo kwiyubaka, gutekereza no gukura. Niba ushaka ko dukomezanya, komeza kudukurikira. Twese dushobora guhinduka duhereye uyu munsi. Ngaho rero tangira uyu munsi, tangira uyu munsi, kuko uyu munsi nibwo ushobora guhindura ubuzima bwawe. Niba wageze hano, ndagushimiye cyane. Niba ubu butumwa bwagufashije cyangwa bwaguteye gutekereza, kanda subscribe mu kugira ngo ujye ubona videwo nshyashya ikugezeho. Andika mu bitekerezo uti: "Uyu munsi nafashe icyemezo cyo guhinduka." Murakoze cyane, tuzongera kubonana kuri Area Update. Ciao ciao, mugire umunsi mwiza, ubuntu n'amahoro bibane namwe.